Ndabashimiye inshuti bavandimwe, uyu munsi ndashaka kubereka rero itandukaniro ry'izi nkoko bakunze kwita inkanga cyangwa se ibiragari, itandukaniro rya gisake ndetse n'inkokokazi cyangwa se pendante cyangwa se ikigagari kiri mâle na femelle, mbereke imishwi ukuntu ikiri na mito bisa n'iy'inkoko, akaba ari nayo mpamvu inkoko ibasha kuyirera igakura neza. Mbereke rero, abantu benshi baribaza bitandukanira he, ikisake, igikokokazi bitandukanira he? Iyi ngiyi mfite, urabona amatwi yayo, urabona igihembe ifite kirekire, urabona uburyo amatwi yayo abanguye, arabanguye kandi ikagira n'urusaku ruri hejuru cyane. Iyi ngiyi rero akaba ari igisake, uhereye ku matwi yayo ukagera ku ihembe, ukagera no ku musatsi usa nkaho ari mwinshi, ariko by'umwihariko amatwi ndetse n'igihembe. Uburyo biba bibanguye biba bigaragara ko bitandukanye n'igikokokazi cyayo. Iki rero ni igisake ubu ngubu mfite, aha ngaha nashatse kubereka itandukaniro ry'igisake ndetse n'igikokokazi, mâle na femelle, kugira ngo ubashe kumenya itandukanirizo ryabyo. Ubutaha nzababwira ku musaruro w'amagi no kubereka amagi yazo uko aba ameze, ndetse n'umusaruro n'umumaro agira cyane. Ngutambagije rero nkwereka ikigagari cyangwa se inkanga cy'igikokokazi, urabona amatwi yacyo yo ukuntu aryamyeho, arubamye, aryamye kuriya mutwe wayo, urabona ko ihembe ryayo yo ni rigufi, mu gihe igisake aba ari rirerire kandi rikagira n'ijwi urebye rito kurenza igisake. Iki rero cyo ni igikokokazi cyangwa se inkanga y'ingore, urayibona ukuntu iteye. Iyi ngiyi ubu iranatera, iri ku kigero cyo gutera, iratera amagi yayo ubu imaze igihe iri gutera. Umushwi ukiri muto umaze igihe gitoya cyane uvutse, uyu rero ni umushwi w'ikigagari cyangwa se inkanga, umaze igihe gitoya uvutse, ukaba wararezwe n'inkoko, ukaba ari umwe mu mishwi irerwa n'inkoko, kandi ubu iyo uwageze aha ngaha uba wanakuze, hano biba bihagije. Ubu rero nagira ngo utambagize nkwereke umushwi wayo uko uba umeze, urabona ko iyo akiri muto ushobora kutabutandukanya n'uw'inkoko cyane, akaba ariyo mpamvu inkoko ibasha kuburera. Ubutaha rero nzabereka iz'amabara y'umweru, izivanzemo umweru n'umukara, ngusaba ko wifuza rero korora ibigagari, inkanga, pendante, wampamagara kuri 0782670903, nkagufasha kuzibona z'ubwoko butandukanye, ndetse nkanakubwira byinshi birenzeho kuri zo. Murakoze rero, mugire ibihe byiza.